Yesu ashimwe bene data, ndabasuhuje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ni mwene so Prophet Ezekiel ugarutse kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana Imana duteguriye uyu munsi. Reka tubanze dusenga Imana, hanyuma tuganire ku ijambo ry'Imana Imana yampaye kubagezaho. Turagushimiye mwami Imana data wa twese uri mu ijuru, tugushimiye ko wabanye natwe ukarinda imibiri ndetse n'ubugingo, warinze isi yose muri rusange, cyane cyane urinda abanyarwanda. Rero dusengeye iri jambo tugiye kwakira kugira ngo ritubere inkomezi rihumuriza imitima yacu n'abazaryumva bose, kandi rizahindure amateka y'ubuzima bw'umubiri ndetse n'ubw'umwuka. Turagushimiye ku bwa byose mu izina ryawe Yesu, amen. Reka dusangire ijambo ry'Imana dusanga mu isezerano rishya, ibyakozwe n'intumwa igice cya 12 ku murongo wa mbere. Dukomeze dusome turarangiza n'umurongo wa 9. Insanganyamatsiko iravuga ngo ni imbaraga z'amasengesho. Nuko muri icyo gihe umwami Herode afatira abo mu itorero bamwe kubagirira nabi, yicisha Yakobo inkota mwene se wa Yohana. Abonye ko anejeje abantu, ariyongeza afata na Petero. Icyo gihe hari mu minsi y'imitsima idasembuwe. Amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe, amuha abasirikare 16 kumurinda bane, agira ngo azamushyire abantu Pasika ishize. Nuko Petero arindirwa mu nzu y'imbohe, ariko abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Herode araye ari bumusohore, iryo joro Petero yarasinziriye hagati y'abasirikare 2 aboheshejwe iminyururu 2. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagarara aho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati, byuka n'ingoga. Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati, kenyera inkweto zawe. Abigenza atyo. Arongera aramubwira ati, wipfubike umwitero wawe unkurikire. Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Bene data, dufatanyije gucungurwa kw'amaraso ya Kristo, turagira ngo tuganire kandi dusangire iri jambo umwami Imana yampaye kugira ngo tuganireho. Rifite insanganyamatsiko ivuga ngo imbaraga z'amasengesho. Amasengesho niki amaze mu buzima bwacu, amasengesho niki akora. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo gusenga ni intwaro ikomeye, ni intwaro ikiza imbaraga zose z'umubi, ni intwaro ikora aho izindi ntwaro zose zananiwe. Kandi ndagira ngo mbabwire ngo umumaro nanone w'umunyamasengesho ni ugutabara aho isi yagize ikibazo. Nicyo tubereyeho, aho abahanga bananiwe, aho abaganga bananiwe, aho isi yose yananiwe, ibikoresho bikomeye byananiwe, aho ngaho umumaro w'umunyamasengesho iyo apfukamye agasenga agahamagara Imana, amasengesho akora ibitangaza bikomeye abana bantu batashobora. Dusomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwiza uko bwanditswe byakozwe n'intumwa. Ahangaha uyu mugabo Herode dusomye, uyu Herode yari umwami. Hanyuma kandi Bibiliya igaragaza ko mu bwami bwe nta mutima mwiza yigize agira, ntago yigize agira ishyaka ry'abantu b'Imana, ahubwo yararenganyaga. Muribuka ko hari ubwo yari afite umunsi mukuru, hanyuma ngo ubwo Yohana yari yaramubujije kubana n'umugore witwa Herodiya, amubwira ko amategeko atabyemera. Biramubabaza, ariko kandi bari bafitanye umwana w'umukobwa. Hanyuma ngo mu munsi w'isabukuru wa mwana araza abyinira imbere ya Herode, aramubwira ngo kuko unesheje umutima wanjye nsaba icyo ushaka.
umwana aragenda yongorera nyina aramati ko umwami ambwiye ngo nimusabe iki. Icyo gihe rero Herodiya yaragize ishyari rikomeye by'uko Yohani yari yaramubujije kubana na Herode. Arangije aramati singe wari tubona Yohani ashuka umwana we aravuga ngo genda usabe igihanga cya Yohani umubatiza ku mbehe. Tugeze ahangaha tujye twiga gusaba neza, tujye twiga gusaba Imana neza. Nubona okaziyo yo gusaba Imana, nubona okaziyo yo gusaba kugira ngo Imana ikugire neza, iga gusaba neza. Umwana araza abwira umwami ati numpe igihanga cya Yohani ku mbehe. Umwami ngo byaramubabaje, ariko kandi kuko yari amaze kwivugira mu ruhame rw'abantu abona ko nta kundi yabigenza, bategeka ko baca Yohani umubatiza igihanga bakimuzanira ku mbehe. Imana idutabare kandi Imana iturengere, twige gusaba neza, kuko ijambo ryarambwiye ngo nidusaba tuzahabwa, nidushaka tuzabona, nidukomanga ku rugi tuzakingurirwa. Imana itugirire neza. Hanyuma icyo gihe rero ngo hari mu minsi mikuru ya Pasika, Herode uyu nguyu afata Yohani amwicisha inkota. Abonye ko ngo abantu banezerewe cyane, arabangoreka afate na Petero, hanyuma we azamwice nyuma ya Pasika. Amuha abasirikare 16 bo kumurinda, ngo baragenda bamubohesha ingoyi amaboko n'amaguru, bamushyira mu nzimbohe. Muri ya nzimbohe bashyiramo abasirikare 2 ku rugi kugira ngo bamucunge. Ijambo ry'Imana ryatubwiye ngo abitorero bagira umwete wo gukomeza kumusabira ku Mana. Imana iguha abantu bakugirira umwete wo kugusabira mu kigeragezo. Imana iguha abantu bakumva, Imana iguha abantu bakurwanira ishyaka, Imana iguha abantu bagushyigikira. Abitorero bamenya amakuru ko Petero amutwaye, bari bazi neza imbaraga Herode yari afite n'ubugome bwe. Bavuga nta kundi byagenda, reka twebwe icyo turi bukore ni ukumusabira ku Mana. Turi kuganira ku mbaraga z'amasengesho. Abitorero bajya ahantu hamwe, bafata umwanya wo gusenga Imana basengera Petero ugiye mu nzimbohe, kandi bafite amakuru ko atazavamo. Uwageze mu maboko ya Herode wese arapfa. Imana igukure mu maboko ya Herode, nubwo ubona ari urupfu ariko hari imbaraga z'amasengesho zo bagukuramo. Bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Nawe usenge Imana iguha abantu bagusabira, kuko bajya baca umugani abango ntangizi yigize. Twese dukeneye abantu. Nawe ukeneye umuntu ugusabira ku Mana, ukeneye umuntu ugufasha gusenga, ukeneye umuntu ukwitaho, ukeneye umuntu muri iki gihe. Imana iguha abantu bazagufasha gusenga, Imana iguha abantu bazagufasha kwinginga Imana. Abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana, barasenga. Petero naho abamujyana mu nzimbohe bamuziritse amaguru n'amaboko, ngo mwijoro rya nyuma. Aha niho ngira ngo dusengera Imana, Imana igutabare. Hari ijambo riri mu Kuva ririvuga ngo mu gicuku cya nyuma Imana yitamururiye mu nkingi y'igicu, ikura inziga ku magare y'Abanyegiputa, ngo bituma agenda kururuka biruhanyije. Mu gicuku cya nyuma hahandi ubona ko bitagishobotse, mu gicuku cya nyuma hahandi ubona ko ibyawe byarangiye, mu gicuku cya nyuma ubona ko imbaraga z'amafaranga zitagikoze, mu gicuku cya nyuma abavandimwe bananiwe, imiryango yananiwe, inshuti zananiwe. Mu gicuku cya nyuma mwene data, Imana yayitamurura. Imana yitamuriye mu gicuku cya nyuma, ikura inziga ku magare y'Abanyegiputa. Mu gicuku cya nyuma urimo, Imana ikwitamururire. Mu gicuku cya nyuma hahandi ubona ko nawe ntawe ukurengera ufite, Imana y'amahoro usenge, dufatanye gusenga kugira ngo ikwitamurire mu izina rya Yesu. Mu gicuku cya nyuma cyangwa se mu ijoro rya nyuma, Petero bari bumwice mu gitondo, ngo bari mugende bakamushyira abantu Pasika yari irangiye, Petero bakamwica. Marayika w'umwami Imana yibuka ba bandi bari gusengera Petero, yibuka ba bandi bafashe bagize umwete wo kumusabira ku Mana. Imana yumva gusenga kwabo. Ahari Petero nawe yari ari gusenga, nuko Bibiliya itagaragaza amasengesho yasenze, ariko akimara kugira mu maboko ya Herode yari azi ko ibyo birangiye, yari azi ko iryo joro ari ryo joro rya nyuma, afite ubuzima. Yari azi ko Herode agiye kumwambura ubuzima mu gicuku cya nyuma. Mu ijoro
ijoro rya nyuma marayika ajya atabara. Mu ijoro rya nyuma uzi ko isoni ziri bugukore, marayika atabara. Mu ijoro rya nyuma uzi ko cyamunara bari witeze, Imana y'amahoro igitabara. Mu ijoro rya nyuma uzi ko bari bugusohore mu nzu baguhaye piriyave, Imana y'amahoro igitabara. Mu ijoro rya nyuma uzi ko bari bukubagira indwara runaka, Imana y'amahoro igutabare mwene data mu izina rya Yesu Kristo. Ngo Imana yumva gusenga, none ngo yohereza marayika w'umwami Imana wayo, ngo araza asanga hahandi Petero asinziririye. Petero yaramaze kugera mu bwigunge, Petero yaramaze kugera mu kwiheba, azi ko nta kindi kintu gisigaye ari ugupfa. Imiryango yari yamaze kuvuga ko Petero nta kindi yapfuye byarangiye. Inshuti zari zamaze kumukuraho amaso, abamuzi bose bari bamaze kumukuraho amaso, nawe ubwo yari yamaze kwakira ko ubuzima bwe bwarangiye. Nyamara Imana igitabara, kuko bajya batubwira ijambo rirabivuga neza ko mu gicuku cya nyuma Imana y'amahoro igitabara. Kandi na nyuma ya zeru mwene data Imana yacu irakora kandi igatabara. Na nyuma ya zeru Imana igigutabara. Marayika w'umwami Imana ngo aramanuka asanga Petero hahandi asinziririye, kuko yasaza asinziriye, ngo amukoma mu mbavu. Ngo amaze kumukoma mu mbavu, Imana y'amahoro igira ikitangaza gukorera. Ngo iminyururu yari imubosha amaboko, ngo ndetse n'amaguru, ngo ihita ko imuvaho iradohoka, iramuhambuka. Ngo kandi aho yari asinziriye umucyo w'Imana wamanukiye muri iki cyumba. Aho ngaho ubona ko wicaye mu mwijima, Imana y'amahoro yohereza umucyo. Aho ngaho ubona ko wicaye nta rumuri, nta mwijima, nta cyerekezo, ubona inzira zose zifunze, ubona ubuzima bwawe bwarangiye, utegereje kuvuga ngo isoni zirankoze, Imana ikoherereza umucyo ahantu ukingiraniwe mu nzu y'igihome, mu buzima bw'igihome, mu bushomeri, mu bugumba butuma utabyara, ahantu wicaye mwene data, Imana ikoherereza umucyo. Umucyo umaze kumanuka mu cyumba Petero arimo, ngo iminyururu yari iboshye amaboko yamuvuyeho, n'iminyururu yari iboshye amaguru yamuvuyeho. Imana ikoherereza umucyo muri iki gihe cya none. Imana ikoherereza umucyo muri uyu mwaka twicayemo 2025. Imana ikoherereza umucyo muri uku kwezi kwa gatandatu. Imana ikoherereza umucyo mu rugo rwawe. Imana ikoherereza umucyo ku muryango wawe. Imana ikoherereza umucyo ku buzima bwawe. Imana ikoherereza umucyo mu rushako rwawe, mu rubyaro rwawe, ku mugore wawe, ku mugabo wawe. Imana yohereza umucyo mu gihugu cy'u Rwanda. Imana ishimwe. Imana yohereza umucyo mu matorero yose atandukanye asenga Imana. Imana yohereza umucyo kubemera Imana bose. Mu izina rya Yesu Kristo dufatanye gusengera muri iri jambo, ubwira Imana ngo nkeneye umucyo wawe, kuko umucyo numara kukugeraho iminyururu yose uzi ikuboshye. Uboshywe n'umunyururu w'ubukode, uboshywe n'umunyururu w'uburwayi, uboshywe n'umunyururu w'ubushomeri, uboshywe n'umunyindi minyururu itandukanye. Ariko turagira ngo dusenge muri iri jambo, Imana ikoherereza umucyo. Imana imaze kohereza umucyo, ngo ya minyururu imaze kumuvaho, marayika amaze kumukoma mu mbavu, aramubwira ngo kweta inkweto zawe, byuka n'ingoga. Marayika aje kukubyutsa aho ngaho umaze iminsi ku gisasiro, waba urwariye mu rugo, waba urwariye kwa muganga, waba warivuje bikanga, ariko Imana ikunumyeho ikubwira ngo ije kuguhagurutsa n'ingoga. Mu kibazo ufite, Imana ije kuguhagurutsa. Mu bushomeri ufite, Imana ije kuguha. Mu nyatsi yabaye karande, Imana ije kuguhagurutsa. Muri karande zituma utakira umugisha w'Imana, Imana irantumye ngo nkubwire ngo haguruka n'ingoga, kuko marayika amaze kugutumwaho, yamaze kuza kandi umucyo w'Imana ukabukiviriye. Amufata ukuboko aravuga ngo haguruka n'ingoga. Hanyuma aramubwira ngo kweta inkweto zawe. Mu buryo bw'umwuka wera inkweto ni agakiza. Fata agakiza kawe uhaguruke, kuko Imana ije kukugirira neza. Ngo kandi ntiwibagirwe n'umwitero wawe. Imana ishimwe. Ntiwibagirwe gukiranuka. Ntubiwe Imana iguhagurukije aho hantu, ariko ntuzibagirwe gukiranuka. Imana ikugiriye neza, ariko ntuzibagirwe wavuye. Ntuzibagirwe mu nzu y'igihome wari ukingiraniyemo. Ntuzibagirwe iminyururu yari ikuboshye. Ntuzibagirwe umwitero wawe mwene data. Ntuzibagirwe iby'Imana yagukoreye. Arangije baramuha ngo ntiwibagirwe n'umwitero wawe. None ngo amufata ukuboko, kandi Petero ngo agira ngo ibyo ngibyo ari kubirota mu nzozi. Hari igihe Imana ikora igitangaza ukagira ngo ni inzozi. Hari igihe Imana ikora igitangaza ukagira ngo ni ibintu warose,
kubyakira bikakunanira, ariko Imana igiremo igitangaza. Ngo baragenda ngo bageze ku rugi rwo mu irembo kandi rwari rukikije ibyuma, ngo rurabikingurira. Nta kintu na kimwe gishobora kwitambika umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Muri ibyo yavuze ngo Yesu naza kudutabara, haleluya, ngo ntawe uzamutanga imbere, ngo icyo gihe amavi yose azaba yamupfukamiye. Imana niza kugutabara, ingabo z'Abamedi n'Abaperesi ntabwo zizaba zigikora, ingabo z'abakomezi zaba zamaze gutera agaciro, ibikuboshye bizaba byamaze guta agaciro, abakurwanyije bazaba bamaze guta agaciro, abakuvuze nabi bazaba bamaze guta agaciro. Imana niza kugutabara, izo nzugi ziri imbere zafunzwe ku buzima bwawe zizikingura udashyizemo urugi, kuko marayika udashyizemo urufunguzo, kuko marayika arategeka. Urufunguzo Imana ifite ntabwo ari nk'izo dufite zisinguza amazu yacu. Imana ifite urufunguzo rwo gutegeka gusa. Ahageze arategeka, rwa rugi ruregerayo. Uko niko Imana ije gutegeka kugira ngo igusohora ahantu. Uko niko Imana ije gutegeka. Imana ikugire neza mu gihe umaze kinini cyane ugenda hirya no hino ujarajara. Imana ije gutegeka urwo rugi rwakwikingiraniye kugira ngo rukinguke. Ngo amufate ukuboko mwene da, Imana igufate ukuboko muroko, Imana igufate ukuboko mu Kristo, Imana igufate ukuboko munyarwanda, munyarwandakazi, Imana igufate ukuboko utuye isi yose, abari mu bihugu bitandukanye, abari ku isi yose, mu migabane yose igize isi. Imana igufate ukuboko mu izina rya Yesu Kristo, agukura ahantu uri, agukure mu buzima ufite. Ndafashijwe. Imana igufate ukuboko igukure mu buzima uhagazemo muri iyi minsi. Imana igufate ukuboko igukure ku musozi mubi uhagazeho. Imana igufate ukuboko igukure muri za karande. Imana igufate ukuboko igukure mu bushomeri, igukure mu nyatsi, igukure muri kode. Imana igufate ukuboko igukure mu burugumba, kutabyara, kutagira akazi. Imana igufate ukuboko. Ikimara gufata ukuboko, urwo rugi rwakwikingiraniye duraza ko kwikingurira mu izina rya Yesu Kristo. Ngo marayika aramusohora. Ikimana ishaka kukubwira nuko igiye kugusohora ahantu uri. Imana ishimwe. Ikimana intumye kukubwira ugiye gusohoka. Haleluya, ugiye gusohoka mu buzima bidafite ishinge na rugero, budashinga. Imana ngo iramusohora, ngo imugeza, ngo kandi ngo abarinzi ntibigeze bamenya. Data wa twese uri mu ijuru, ngo abarinzi ntabwo bigeze bamenya ibyabaye. Ntabwo Imana izamanura itangazo ngo irihereza abantu ngo igiye gukora igitangaza ku buzima bwawe. Oya, Imana izabikora. Bazabibwirwa nuko utakiri muri bwa buzima, bazabibwirwa nuko utakiri umushomeri, bazabibwirwa nuko nawe ufite umwana uhetse, bazabibwirwa nuko nawe utwite, bazabibwirwa nuko nawe washatse washingiwe, bazabibwirwa nuko nawe utakiri gukodesha, bazabibwirwa nuko muhuriye kuri banke mugiye kurotira, mugiye guhenga. Nibwo bazamenya ko utakiri muri bwa buzima. Haleluya, Imana ikugire neza. Ngo abarinzi ntabwo bigeze babimenya. Ntabwo Imana izatangaza ko igiye kukugirira neza kugira ngo bitangarize abanzi bayo. Izaza ku giti cyayo igukure muri ubwo buzima. Bazamenya ko yakugirira neza utakiri muri bwa buzima. Imana ishimwe. Niwakira igitangaza mu izina rya Yesu. Ngo abarinzi ntibabimenya. Petero nawe arasohokana na marayika ngo amusigaho. Ngo maze bageze hanze ngo amusiga, marayika arigendera. Ikimana ishaka ni ukugukura muri ubwo buzima ikagusiga mu bundi buzima bwiza, ikagusiga ahantu utagipfuye mwene data, ikagusiga ahantu bari bagambire kukwica. Kristo akugirire neza. Ngo arigendera. Amaze kwigendera ngo Petero ngo amenya by'ukuri koko ko atarari kurota. Abati koko natumweho marayika. Hari Imana ikora ikintu kucyakira ugareka kunanira bitewe n'igitangaza Imana ikugiriye. Ngo noneho ngo arirukanka ahantu Petero yabanje kujya. Ngo yabanje kujya hahandi ku rusengero aho babera bari bateraniye bakiri kumusabira ku Mana. Imana nigukura muri ubwo buzima, Imana nigukura mu kibazo ufite, Imana nigukura igagukiza uburwayi, uzibuke kujya gushima. Ugizibuke kuko hari abantu bategereje bate Mana, hari abakiri kugusabira, hari abantu bagukunda bakigusengera, hari abantu bagikurikirana ubuzima bwe mu buryo bw'umwuka, hari abantu bakurikirana ubuzima, hari abantu bikoreye umutwaro wawe, hari abantu bikoreye ikibazo cyawe. Imana nigusubiza uzibuke kwa amatangazo ko utakiri hahandi mufatanye gushima. Icya kabiri, Imana nigusubiza uzihutire kujya kwishimira mu nzu yayo. Hana ngo yabwiye Imana ngo nuramuka umpaye umwana w'umuhungu. Imana ishimwe.
ngo ukanyibuka ibi byago ntibimbabazi, ngo nzamutura. Hana kimaze kubyara Samweli yahise amujyana i Shilo mu nzu y'Uwiteka ngo amuture Uwiteka. Imana ikugire neza nk'uko yari yahize umuhigo. Imana igiye guhigura nk'uko wabihize. Kristo akugire neza. Petero ngo arirukanka ngo agera hahandi ngo bari kumusabira ku Mana, ngo hageze ngo arakomanga ku rugi, ngo noneho rero ngo baza gukingura, ngo haza umukobwa witwa Rode, ngo akinguye ngo asanga ngo ni Petero, ngo ibi neza neza biramusaba, ngo ahubwo ntiyamukingurira, ngo asubiraho yirukanka agiye kuvuga ko Petero atapfuye. Ngo nabo baramubwira Herode wasaze, ntabwo byashoboka. Petero mu maboko ya Herode ntabwo yari kuvamo. Ibyo tubwiye ntabwo tubyumva, ari abantu batabyumva, ariko Imana nyir'ijuru yakugirira neza. Hari ubuzima urimo abantu nawe ubwawe wamaze kwiyakira uvuga ko byarangiye. Rimwe ijambo ry'Imana ryaramwe ngo ku irembo ryitwa Ryiza hari ikimuga ngo kibumaranye imyaka 40 atunzwe no gusabiriza. Mu by'ukuri uyu muntu wari uri ku irembo ryitwa Ryiza yari yarakiriye ubuzima bwe ko budashobora guhinduka. Yari ari aho ngaho atunzwe no gusabiriza, n'abamubonaga bari mu myaka 40. Nawe ntabwo nta kindi cyizere wagira ko Imana izakugira neza. Ariko na nyuma ya zera Imana igikora. Nabo bari bazi ko mu maboko ya Herode umuntu wagezemo wese yamburwa ubuzima aba yamaze gupfa. Nyamara bibagiwe ko Herode yaremwe n'Imana. Hejuru y'imbaraga zose hari imbaraga z'Imana. Hejuru y'imbaraga zikurwanya hari imbaraga z'Imana. Hejuru y'imbaraga z'abarozi hari imbaraga z'Imana. Hejuru y'inzingo hari imbaraga z'Imana. Hejuru ya karande hari imbaraga z'Imana. Hejuru y'imbaraga z'isi z'abazimu n'abadayimoni hari imbaraga z'Imana. Ijambo ryarambye ngo Imana niyo Alpha na Omega, bivuze ngo nitangirira ikaba n'iherezo. Nta wayibanjirije nta nuzayiheruka. Niyo ifite ijambo rya mbere ku buzima bw'umuntu, nta nifite ijambo rya nyuma ku buzima bwawe. Oya, ibyo abantu bavuga Imana irazi ikabitesha agaciro. Ibyo abantu bandika ku buzima bwawe Imana igibitesha agaciro ikavuga ijambo. Kandi ikintu nkundira Imana, irareka abantu bakabanza bakavuga, ikazije gusiba ibyo abantu bose bavuze kugira ngo bazamenye ko ari Imana ikomeye. Hanyuma ngo babwira Herode ati Herode wasaze. Ntabwo bishoboka ko Petero ava mu kiriya kibazo. Ntabwo bishoboka ko Petero ava mu nzu y'imbohe. Ntabwo bishoboka ko Petero ava mu maboko ya Herode. Ntabwo bishoboka ko Petero yakambura ya minyururu. Ku basirikare 16 bamuhaye bo kurinda umuntu umwe, nawe wibaze. Yo Kristo we, hari igihe uterwa n'abadayimoni, hari igihe abantu bakuroga bakakuroga ibyatsi, wajya gusebuka ngo bakoreshe ngo abadayimoni ngo 100, ngo bakoresha abadayimoni ngo 50, bakoresha abadayimoni ngo banaba, bitewe n'imbaraga ufite. Ariko abo bazimu, abo badayimoni bose hari ukuboko kw'Imana kujya kubarwanya, kukabanesha, kukabatsinda. Niwakire gutsindishirizwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Niwakire umutaka, niwakire amahoro mu izina ry'Uwiteka Imana yacu dukorera. Hanyuma ngo baje ngo barakingura ngo basanga ni Petero, ngo ababwira uko byagenze. Haleluya, abaho ubuhamya. Imana ishimwe. Nawe ugiye gutanga ubuhamya. Negeze numva indirimbo ngo hari umunsi ugiye kuzaduha ubuhamya bwawe, ngo Imana izaba imaze kwishyura amadeni yose, ngo ubushomeri imaze kubushyiraho iherezo. Mana we, ngo ikigeretse kuri ibyo ngo uzaba ufite inzu yawe nziza, ngo irimo amazi n'umuriro, ufite imodoka, ufite umugabo, ufite abahungu n'abakobwa, ufite umugore. Imana imaze kubishyiraho iherezo. Ngo tujya turirimba ngo Imana yacu ikura ku cyavu, abantu bakaduseka ngo n'ay'abaporo, ngo n'ay'abarokore. Ariko ku munsi wo gusubizwa Imana izakora igitangaza, abantu bose babireba. Tewe yararebye ngo bose babireba. Imana gutabara abantu bose babireba mu izina rya Yesu Kristo. Petero ngo araza ababwira uko byagenze, ababwira iyerekwa marayika, ukuntu marayika yamusanze mu nzu y'imbohe. Nawe uzatanga ubuhamya, hari abo uzakomeza, uzavuga uburyo Imana yagukijije indwara, uzavuga uburyo Imana yakwishyuriye amadeni, uzavuga uburyo Imana yaguhaye akazi wari umaze imyaka uzi uri umushomeri, uzavuga uburyo Imana yaguhaye umugore byari byaranze, uzavuga uburyo Imana yaguhaye umugabo byari byaranze, uzavuga uburyo Imana yaguhaye urubyaro byari byaranze, ntuzabyara
ntuzabyihererane. Na MTN njya numva hari akanishiramo ngo wibyihererana. Ku bantu bakoresha sosiyete ya MTN arakaririmbo bajye baririmba mwene data ngo wibyihe, nawe ntuzabyihererane. Na MTN irabizi kutabyihererana, nawe ntukabyihererane. Imana y'amahoro ikugirire neza, ntuzabyihererane. Nukuri uzabibwire babandi bagusengeraga, uzabibwire babandi bakuvugaga neza, uzabibwire babandi bari bafite ishaka mu izina rya Yesu Kristo mu gicuku cya nyuma. Haleluya. Imana ikwitamururire, ikuri nziga ku magare y'abanyegiputa, ikuri nziga ku magare ya Herode, ikuri nziga ku magare y'abakurwanya, ikuri nziga ku shomeri, ikuri nziga ku burwayi mu gicuku cya nyuma. Imana ijya yitamurura. Reka gusengere mu izina rya Yesu Kristo, Imana ikuri nziga mu kibazo ufite. Reka dufatanye gusenga, uwumvira ijambo dufatanye gusenga mu izina rya Yesu. Sengeye mu izina rya Yesu Kristo umuntu wese uri mu nzimbohe, ufite ikibazo, ufite igisuzuguriro, ufite ubuzima bubi, ufite uburwayi, ndasenze mu izina ry'Uwiteka Imana yacu dukorera, mukureho iminyururu, mukureho inziga zimwirukankaho, uhembure ubuzima bwo mu mwuka n'ubwo mu mubiri. Ndabasengeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Imana